Tariki ya gatandatu Mutarama uyu mwaka RIB yafunze umugabo witwa Nshimiye Umukiza Azaria w'imyaka 40 akurikiranyweho ibyaha bitandatu bikurikira: gucura umugambi wo gukora icyaha cyo kwica, guhoza ku nkeke uwo bashyingiranywe, gukoresha umutungo w'urugo mu buryo bw'uburiganya, gukoresha ibikangisho, guhohotera uwacitse ku icumu rya Jenoside, gutangaza amakuru y'ibihuha. Ibi byaha uko ari bitandatu arakekwa kuba yarabikoze mu bihe bitandukanye abikorera umugore we. Iperereza ry'ibanze rigaragaza ko intandaro yo kumuhoza ku nkeke no kugera aho acura umugambi wo kumwica bishingiye ku makimbirane ari hagati ya bombi yaramaze igihe kirekire. Nshimiye Umukiza Azaria akaba yarifashishaga ndetse n'imbuga nkoranyambaga harimo za YouTube nka bumwe mu buryo yakoreshaga ashyira ku nkeke umugore we. Ibi byose bikaba byarabereye mu karere ka Nyarugenge, umurenge wa Kigali, akagari ka Nyabugogo, umudugudu wa Gatare. Uwafashwe afungiye kuri sitasiyo ya Nyamirambo mu gihe iperereza rikomeje kugira ngo hakorwe dosiye ishyikirizwe ubushinjacyaha. Mu bihano ashobora guhabwa, ibi byaha uko ari bitandatu bihanwa n'ibihano bitandukanye. Igihano gikuru muri byo ni igifungo cya burundu, igito muri byo ni umwaka umwe w'igifungo. Ubutumwa rero RIB itanga, RIB irasaba abantu kugira ubworoherane hagati y'abashakanye bo. Rero biba bigomba kuba akarusho kugira ubwo bworoherane no gukemura amakimbirane mu buryo bw'ubwumvikane, akaba ari cyo RIB ibasaba. Ariko nanone igihe cyose umwe mu bashakanye abona ko ayo makimbirane adakemuka, ni byiza kwegera RIB kuri sitasiyo ya RIB imwegereye kugira ngo amategeko akurikizwe ndetse hirindwe kuba havamo ibindi byaha biremereye. Ikindi kandi tukaba dusaba ubuyobozi bw'inzego z'ibanze kujya bakora raporo y'ingo zibanye nabi bakajya bazishyikiriza RIB. RIB nanone irashimira ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bumaze kumva ko nta cyaha kigomba guhishirwa, kandi inzego z'ibanze, ubuyobozi bw'inzego z'ibanze, hari bamwe bamaze kumva neza akamaro k'iyi raporo, raporo y'ingo zibanye nabi, bakaba bazikora bakaba bazishyikiriza urwego rwa RIB. Tukaba tubibashimiye, tukaba dusaba n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze butaragera kuri uwo muco kujya bakora raporo ko bajya bayikora, kuko iyi raporo ni bimwe mu bintu, ni bimwe mu bimenyetso byifashishwa igihe habaye ibibazo nk'ibi ngibi, habaye ibirego nk'ibi ngibi, nk'ibyo guhoza ku nkeke hagati y'abashakanye. Murakoze. Natangira. Yes, reka nizere ko gahunda zimeze neza, nizere ko mukomeye cyane muri amahoro, nta kibazo na kimwe mufite. Abadukurikiyemo mu Rwanda, abadukurikiyemo hanze y'u Rwanda, reka mbifurize amahoro atangwa na Nyagasani. Natwe tumeze neza, turakomeye kuri Yombi TV ndetse na Baraka TV. Reka mbwire abadukurikiye ko muri abantu b'agaciro kuri twebwe, by'umwihariko reka nshimire abantu bakomeje kuba bamwe mu banyamuryango ba Baraka TV ndetse na Yombi TV. Mukora subscribe, musangiza inkuru tuba twakoze abandi batabashije kuzibona. Reka ntangire mbwira abantu badukurikiye by'umwihariko, nta muntu tujya dukora inkuru tugamije kumukomeretsa, nta n'uwo dutumwaho nk'uko mujya mubona byavuzwe cyangwa byagenze no ku bandi. Twebwe niba biba ahandi ntabwo birabaho ko twebwe umuntu adutuma ku wundi, cyangwa twebwe dukurikize ko tutari kumvikana nawe dukore ibiri mu bubasha bwacu, cyangwa se ibyo dufitiye ububasha tubangamira umuntu. Ni muri iyo mpamvu rero, cyangwa se ni muri urwo rwego inkuru dukora, ba nyirazo baba babigizemo ubushake, ba nyirazo baba baduhamagaye, hari abo twishakira bitewe n'uko tuzi ko bafite iyo story dukeneye, wenda cyangwa se nkenerwa. Ariko nanone bidatandukiriye umuco nyarwanda cyangwa se kirazira ndetse n'indangagaciro za Kinyarwanda. Gusa ntagiye ku ruhande, hari igihe bibaho ko inkuru ishobora gukorwa wayumva ukumva nta ndangagaciro zirimo, wayumva ukumva harimo ibitari bikwiye, ariko nanone nyine biba byavuzwe, nta kundi biba byagenda. Njye rero ntangira, njye nakunze kubigarukaho akenshi yuje
ko kugira ngo tuganire ngenda banza nkakubaza nimba wabitekerejeho nimba wabyizeho wamara kumbwira ko ibyo bintu bibaye mu bushake bwawe ibyo bintu ushobora kutazabyicuza nubwo mba mbizi ko ushobora kuzabyicuza ndabikora kuko mbere na mbere ngomba gushyira imbere ko ndi gucuruza nicyo cyakabaye kize imbere ariko n'ikindi shyiramo ko ndi umuntu niyo mpamvu mbere ya byose ushobora kuza tukabanda tukaganira nkakubwira impact ziri mu nkuru giye kumpa nkazikwereka zose nkakubwira kimwe ku kindi angira ngo murabyibuka inkuru twakoze y'umugabo witwa Azarias Nshimye Umukiza maybe afite umudamu witwa Ikirezi Esther ni inkuru twakoze mu ntangiriro za 2022 mu ntangiriro za 2012 ndetse ubwo yari mu mpera nyine z'umwaka dukora ikiganiro avuga ko yashimuswe maze kuvuga ko yashimuswe ariko akabihirikira ku mudamu wiwe ushaka kuvanga ibyo byose ndikubivugira iki uno munsi ku itariki 11 nibwo umuvugizi wa Ribu yanyandikiye mu gitondo yitwa Dr. Thierry amaze kunyandikira mbaza nimba Baraka TV hari yanjye mubwira ko ari yanjye maze kumbwira ko ari yanjye turaganira ama link y'ikiganiro cy'uwitwa Esther Ikirezi ndetse n'umugabo wiwe uwo ni ikiganiro nawe nakoranye na Azarias amaze kukima ushirakanye nyine ndategereza naje gutegereza aza kumbwira ibyo Azarias aregwa cyangwa akurikiranyweho turagenda tubyumva cyangwa se turagenda tubirebera hamwe uko byagenda kose abikurikiranyweho ntabwo biramuhama cyangwa tumve ngo nyine bamukatiye ku bw'ibyo ngibyo akurikiranyweho ubu ngubu zisano na munota aracyari umwere kuri byo ariko abikurikiranyweho ntituramenya ngo bizamuhama nawe anashobora kuzaba umwere unatabumwere kandi nabwo amategeko azaba imuryoza nyine kuko nini ibyo yakoze itegeko ribigenza cyangwa se biri mu cyaha ubwo nyine bagomba kubimuryoza hagakurikizwa amategeko cyane ko haba hari ingingo zibihana ibyaha byose wakora iyo habaye n'igishyashya ko byanye na kose n'icyabura mu ndangagaciro na kirazira z'abanyarwanda ubwo ndavuga ukoze igishya kitaba gifite itegeko ribihana ariko ntago cyabara mu ndangagaciro ndetse na kirazira z'abanyarwanda ndakeka ko ntacyo waba uhimbye kitabayeho ku buryo navuga ko wenda habura ibiguhana biba bihari nanjye kubwira niyo nyine mba nzi ko isaha n'isaha ngize icyo nkora kibangamye nabibazwa niyo mpamvu rero nsaba umuntu wese udukurikiye njye nabisubiyemo inshuro nyinshi ntago nzabura gufata inkuru sibyo kuko n'umugisha urimo wenda ndavuga ni wenda ntago bari no kuzamenya ikibazo gihari kuko nimba cyari gihari kitaramenyekana kikamenyekana uko umugabo wawe atangaje ibi ngibi nabyo nabyita ko bitari bibi gusa nongera gushishikariza inzego z'ibanze ndetse n'abantu bubakanye nk'uko ejo none nabivuze ntago umuntu nta muntu ushingira ku buzima bw'undi nta muntu ubayeho ku bw'undi muntu oya ntago bishoboka nimba ubona utari gushobokana n'umuntu aho kugira ngo bigere ubwo umuntu mwabanye mwashakanye umva ko yapfa umva ko yaba atakiriho ibaze gufiyansanya n'umuntu imyaka 2-3-5 mukabana mukamana indi myaka 5-10 umwaka wa 11 ukumva ko umuntu adakwiye kubaho yo ni ikibazo gikomeye cyane rero ntekereza ko aho kugira ngo bigere kwiyo revo ushobora kuvuga uti ndabona umugenzi wanjye cyangwa se umuvandimwe wanjye cyangwa se umugore wanjye njye buri muntu mubana mumufata nk'umuvandimwe wawe ndetse akarenga umuvandimwe wawe rero nyine iyo ubona byananiranye byanze icyiza njye nagira abadukurikiye mu inama ni uko ushobora kumureka ukigendera kuko anytime ushobora kumwica anytime ushobora kumushyira ku karubanda nyine nka gutya mubazanaho kandi iyo uzanye umuntu ku karubanda gutya ninkeka ko yaba we umwangije ariko nawe wiyangije igikuru rero wawangije n'umuryango nyarwanda na sosiyete nyarwanda muri rusange twagiye tubigarukaho tuvuga tutese buno buhamya bw'ibi bintu bibera mu ngo
ni ngombwa ko buza kuri social media niba uhaje uhaje ube bumeze bute ubutanga abutanga te avuga iki areke kuvuga ibiki kugira ngo dusegasire ya gusa nkuko namwe ndikubwira umuntu unterebuye gutya na gutya birashoboka ko haba harabaye mukosa ariko njyewe mba numva umuntu waje nkaganira nawe nkamwereka ikibi kibyo agiye gukora numva atari kucyumva tugakora mba numva njye nta kosa mfite ariko we yabishatse nta kwa nyine ibyo bari kwifuza nuko rero umuvugizi wa Libo Thierry ni Dr. Thierry yanyohereje audio iri kubiyemo ibyo umugabo wa Ikirezi ashinjwa ngirango maza kugenda muyumva reka mbumvisho tumutarama uyu mwaka Libu yafunze umugabo witwa Nshimye Mukiza Azaria w'imyaka 40 akurikiranyweho ibyaha bitandatu bikurikira Azaria akurikiranyweho ibyaha bitandatu nibyo bana dogitesi yaragiye kutubwira nibyo akurikiranyweho bitandatu kubyeze isano no munota uriya mugabo afungiye Azarias afungiye kuri Libu ya Rweza amenyo ngira ngo bari ne gutegura dosiye nyine kugira ngo ashikirijwe ubutabera abe yaburana kuko aracyari mu buko ya Libu gucura umugambi wo gukora icyaha cyo kwica guza kunyacyo bashyingiranywe gukoresha umutungo w'urugo mu buryo bw'uburiganya gukoresha ibikangisho guhohotera wacitse ku icumu rya genocide gutangaza amakuru y'ibihuha ibi byaha uko ari bitandatu arakekwa kuba yarabikoze mu bihe bitandukanye abikorera umugore we iperereza ry'ibanze rigaragaza ko intandaro yo kumuhoza ku nkeke no kugera aho acura umugambi wo kumwica bishingiye ku makimbirane ari hagati ya bombi yaramaze igihe kirekire Nshimye Mukiza Azaria akaba yarifashishaga ndetse n'imbuga nkoranyambaga harimo za YouTube nka bumwe mu buryo yakoreshaga ashyira ku nkeke umugore we ibi byose bikaba byarabereye mu karere ka Nyarugenge umurenge wa Kigali akagari ka Nyabugogo umudugudu wa Gatare uwafashwe afungiye kuri sitasiyo ya Nyamirambo mu gihe iperereza rikomeje kugira ngo hakorwe dosiye ishyikirizwe ubushinjacyaha mu bihano ashobora guhabwa ibi byaha uko ari bitandatu bihanwa n'ibihano bitandukanye igihano gikuru muri byo ni igifungo cya burundu igito muri byo ni umwaka umwe w'igifungo ubutumwa rero itanga Libu irasaba abantu kugira ubworoherane hagati y'abashakanye bo rero biba bigomba kuba akarusho kugira ubwo bworoherane no gukemura amakimbirane mu buryo bw'ubwumvikane akaba ari cyo Libu ibasaba ariko nanone igihe cyose umwe mu bashakanye abona ko ayo makimbirane adakemuka ni byiza kwegera Libu kuri sitasiyo ya Libu imwegereye kugira ngo amategeko akurikizwe ndetse hirindwe kuba havamo ibindi byaha biremereye ikindi kandi tukaba dusaba ubuyobozi bw'inzego z'ibanze kujya bakora raporo y'ingo zibanye nabi bakajya bazishyikiriza Libu Libu nanone irashimira ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bumaze kumva ko nta cyaha kigomba guhishirwa kandi inzego z'ibanze ubuyobozi bw'inzego z'ibanze hari bamwe bamaze kumva neza akamaro k'iyi raporo raporo y'ingo zibanye nabi bakaba bazikora bakaba bazishyikiriza urwego rwa Libu tukaba tubashimiye tukaba dusaba n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze butaragera kuri uwo muco wo kujya bakora raporo ko bajya bayikora kuko iyi raporo ni bimwe mu bintu ni bimwe mu bimenyetso byifashishwa igihe habaye ibibazo nk'ibi ngibi habaye ibirego nk'ibi ngibi nk'ibyo guhoza ku nkeke hagati y'abashakanye murakoze yes ngirango murabyumva nizere ko byari birimo fresh ibyaha yaregwa ni bitandatu igifungo kibiteganya ashobora gufungwa burundu ariko nanone mu byaregwa nta kirimo kizamufunga munsi y'umwaka mu gihe byamuhamye
ni ibyo aregwa n'ibyo akurikiyeho numvise ko bari gutegura dosiye kugira ngo bashyikirije ubushinjacyaha ubwo kumva rero ni byo nababwiraga nkuko twari twagiye tubigarukaho ari umugabo twarize tuganirije ubundi nyine turi kuvuga uko gahunda zimeze ntago ari ibintu byo guceceka mu gihe mu rugo hatari ubwumvikane mu gihe mu rugo hari ibibazo kuko twagiye tubona hato na hato abadamu bagiye bamura ubuzima abagabo babo abagabo bagiye bambura abagabo abagore ubuzima bwabo ukamwica ukica umuntu mwashakanye ukica umuntu mwabyaranye ukica umuntu mwambaranye ubusa ukica umuntu wafashe uko utafashe undi muntu uwo ari we wese mwahuye ku isi ukumva aba ari ikibazo cyangwa se ukambika umuntu ubusa sibyo ukaza hano twebwe nakubwiye ngo twebwe turabyakira nyine biri no mu byo bashobora gushingiraho bavuga bati ikana ko warakosheje bitewe n'ibi ariko nyine nibyo baratubabwira cyangwa se njye nababwira ndi hano kubw'inyungu zo gushaka amafaranga sibyo iyo nkoze akaboneka aba ari byiza ariko nanone ngiye umuntu inama akayumva byambera byiza ko kurusha uko nabona amafaranga shuwa ndabihamya nshaka kugira inama ugiye gusenya bamara kubona n'umugabo ugore wawe neza mwabona ibintu bije ukambwira uti wageze neza fata imodoka kandi nyamara mu kiganiro twari gukorana itari buzavemo rero niyo mpamvu umuntu wese udukurikiye abari mu Rwanda abari hanze y'u Rwanda none hanze y'u Rwanda bo n'ibindi bwabo tuvugana bavuga ikinyarwanda ushobora kuvugana n'abantu 30 b'abadamu nta n'umwe wari wasanga ari kumwe n'umugabo ukibaza iyi ni satani bimeze bite mbo ntago ari hanze gusa nuko nari mbivuze niho na hano mu Rwanda usanga ari ko gahunda zimeze cyangwa se n'ababanye babanye kuri karate yamara ijambo mukunda gukoresha ariko nyamara ntago byari bikwiye uyu mugabo rero nk'uko twakunze kubigarukaho yatawe muri yombi ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa mbere ubwo ni mutarama 2023 atabwa muri yombi n'inzego zishinje zishinzwe ubugenzacyaha ni Rwanda Investigation Bureau niyo yamutaye muri yombi ku bw'ibyaha akurikiranyweho hari ababyeyi rero bambaza batese kuki yatawe muri yombi ari we watatse umugore ntibabe bamukurikiranaho ibyo umugabo yavuze nanjye mu ijambo rimwe ni uko umugabo wenda atagiye kurega n'undi wese udukurikiye kuri YouTube ntago ari kuri Libo kuri YouTube ntago ari kuri polisi gusa bashobora kugushingira ku byo wavuze ariko beta ko wabanza izo nzego zose mbere y'uko ujya ahandi hantu ukabanza ukavuga uko gahunda ubwo ndi kugira inama na babandi bose wumva nyine kajya kuri YouTube kuvuga ibye ni byiza mu YouTube arabyakira ni na gake uzabona mu YouTube ukubwira ngo ibi ntago ari ibyo kuvugwa oya ni bake cyane uzabona babikubwira kubera iki urabakiriye nyine bo bari kumva ni inkuru iraza kuba ikenewe n'abantu ni inkuru iraza kumvwa n'abantu ni inkuru abantu bakenera ni inkuru nyine ijya mu matwi y'abantu kumva mu bantu harimo ibibazo nimba numvise ikibazo cy'urugo iwanjye gihari ni ukugitega amatwi nta n'undi buhugire kubera ko kiri nyine umuntu yisanisha n'ibyo ari byo icyo nicyo wisanisha nacyo nimba uri umucuruzi ugiye nyabugogo uganira n'abacuruzi nimba uri umucuruzi ibiganiro byabyo biba byiganjemo ubucuruzi n'umudivorce rero cyangwa n'uwo mu rugo bitameze neza abashaka kureba bino biganiro bitangwa n'abantu bitameze neza yumva bohotse ibintu nk'ibyo ugasanga rero abantu bategereje kumva n'amakuru mabi nibo benshi kurusha abaza kuyakiza ugasanga n'abantu ubwiye mu byo kuretse kwishyira hanze nta solusiyo bagaha ku kibazo cyawe nta n'ukugira inama nzima nk'uko nakubwiraga ngo ababyumva benshi ni abadivorce ntabwo umuntu kubaka urugo byananiye simvuze ko atakugira inama ariko iyo nama yakugiriye ni 5% sibyo kuko naza kukubwira ibijyanye n'ibikomere bye donc nuko nguko nyine muri buganire ariko ikintu cyananiye wowe kikananira mudamu wawe mwebwe muri babiri njye ubundi ukuntu mbihamya urugo n'urugo babiri
imigano y'abandi ngibanganirye yabereye yo hagiyemo batatu rirasenyuka buriya nyine nimba madamu twananiwe kumvikana nkabigira abandi bantu by'ubwabyo urumva ni ikibazo madamu tuba turi kumwe mu nzu yumve ko namusebeje ku bandi bantu madamu donc nuko nkuko bimeze sinavuga ngo byihererane hari gihe nyine babirenze ukwemera ukavuga ngo ibi ntago ari byo kwicarana ariko none ntago ari byo gushyira ku karubanda ku isi yose muri rusange nge bibone nkuko nabikubwiye twebwe rero turabifata nyine twe turabifata ariko inama nagira abantu badukurikiye isumba izindi zose nuko bino bintu mwareka kujya mubizana ku karubanda kuko bino birasenya yabo witanze biramusenya wabitanzeho biramusenya abana birabasenya umuryango ukomoka mu birabusenya inshuti birazisenya donc ibi bintu nyine iyo ukiza bagutega amatwi bakagira bate ngira ngo abantu benshi bagiye bavuga batese kuki umugabo atanze ko ahohoterwa mu rugo bitumvwa ariko umugore yabitanga bikumvwa ni nawe birumvikana iyo ubitanze nyine barakumva ariko ntugire ngo babakumva byo kukumva nuko kumva byo kukunnyega sibyo ntabwo bakumva byo kukumva ahubwo nabakwandikira bla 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 kuko uzarebe umudamu watanze ubuhamya nguko atabanye neza n'umudamu n'umugabo yuko ibintu nk'ibyo ko n'umudivorce ibintu nk'ibyo 90% by'abantu yakira nje nibyo nzu byemeye cyangwa byanga 90% by'abantu yakira bamuhamagara bifuza kuba inshuti yiwe naba babashaka kugira ngo babe baryamana nawe ndabizi ariko umva rero ni ibintu nyine bigusenya ugahura urwanda izo ntambara zo guhakanira abo bagabo kandi iyo witubiza ari nta kibazo iyo ushaka umuntu umuganira hari benshi mwitwaza ngo bamugiye gushaka kuruhuka oya ntabwo umuntu aruhukira ku karubanda kuruhuka niba ushatse umuvandimwe wawe niba ufite waragiriwe amahirwe ukaba ufite mama wawe niba wafugiriwe amahirwe ukaba ufite nyoko bukwe ukajyayo mwumvikana ukavuga ati ese umuhungu wanyu uko bimeze gutya na gutya ngitwa remone niba ufite mama niba ufite abakuru bawe ukavuga ati ese umugabo twashakanye ko bimeze gutya na gutya mbigenze ne mikarenga aho ngaho rero nabyo ndabyemera ushobora gushaka n'undi muntu umwe babiri cyangwa se umwe ntawamenya ushobora kubifata nk'icyitegererezo mu kuba ku rugo rwiwe kambwira ati ngiye ko byananiye umugabo byagenze bityo cyangwa se umugore byagenze bityo mbigenze nte sinkeka ko inama ukura ku karubanda ariyo igufasha 99% by'abantu baza kuri social media babategereje bashaka indonke mpuse ndavuga indonke sinzi uburyo ndibikoreshemo ariko babumva ngo nimbwira abana agahinda kanjye barampa amafaranga baragira bate ubundi reka mbaza abantu umuntu aravuze ngo yasenye urugo uri kumuha amafaranga rero amafaranga ni umugabo umuhaye amafaranga umwubakiye urugo ubundi ayo mafaranga wakubaza impamvu yayo wakubaza papasi y'ayo mafaranga ari iyihe uhaye uwo muntu kuko wavuze ko yasenye urugo nibyo rero bitiza umurindi babandi baza kuri social media nimba abonye umudamu wa Albert agiye kuri social media akavuga ababyumvise bakamuhereza ejo akabona yambaye ibitenge byiza ejo akabona wageze ku kindi kintu wenda ataragifite abikuye aho ngaho nawe mumara ubwoba atari ubwoba ashize ahubwo ashize ubwoba bwo kujya gushaka amafaranga ariko mu nzira zitari nziza sibyo sinkeka ko amafaranga uzakira mu buryo bwo kwisenya bwo kwivuga nabi bose mbizi sinzi ko hari icyo yagufasha ariko kiranashoboka ariko ntabwo ari uko mbyemera abantu rero bagize ikibazo gikomeye cyane batese azarya ntiyaba yarabeshye atarashimuswe birashoboka batese azarya ntiyaba yarabeshye ataragiye kwa muganga ibyo byose birashoboka niyo mpamvu nyine ryibu yabyumvise cyangwa se bo byavugaga aho yabyumvishe yakumva bamubeshyera akarega muri ribu cyangwa se ribu nayo igakurikirana ikamenya ngo n'umuntu ubundi koko yarashimuswe n'umuntu ubundi bitaro avuga yagiyeho yabigiyeho kuko ibitaro ntago ari akabari n'utubari twa VIP ngira ngo iyo ugiye bishobora kwandika izina ryawe numero de telefone ukandikamo ID ibintu nk'ibyo ariko muri centre de sante hopital
n'amaklinike nayo yakira abantu ngira ngo winjemo barandika bakavuga bati no muntu tumwakiriye size n'izi arwaye ibi twamuvurishije imiti n'iyi yishyura yangaya cyangwa se ntiyabonye ubwishyu donc bafite uburyo nyine babikora ariko ku bitaro n'ahantu bari codinga ibyo byose nyine bazabikurikirana barebe uko bimeze naho ni kuba nimba ari Esther wareze ntago nabimurenganyiriza bambazaga ngo kuki Esther batamujyanye nuko azari atamureze zari nimba yabona hari ikibazo gihari nyine yari kujya kugira ute kurega mbongene namubwiye inshuro nyinshi namubwiye nti hano kuza kuri social media gusa nakeka ntacyo biri bugufashe namubwiye nti shaka inzego z'umutekano cyangwa se inzego zibanza aho mutuye ubivuge uvuga uti nagirewe ntya byagendeye gutya sibyo kugira ngo nyine bakurikirane ibyo byose byakubayeho ko mu iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ngira ngo ntago bibaho ariko ntago ari kenshi ko umuntu aza akagushimuta noneho bikagera mu mezi yatubwiraga uburyo yabyisobanuriragamo birashoboka ariko ntago mbihamya cyane mu gihugu cyacu aho bigeze simvuze ko bitabamo kuko hari abantu nabo wenda bazagenda babiryozwa abo bazagenda bafatara abantu bashobora kwitwaza inzego bakorera hari abantu bashobora kwitwaza bari bo bakaba bakugirira nabi nabyo bigenda bishoboka to bishobora gushoboka bakaba babikora mu iryo zina cyase biyorosha nyine iyo biyoroshe iyo mirimo bakora bakaba bakubangamira baryo ariko ndatekereza ko bitakibaho cyangwa se ntago bikunze kubaho ntago bikunze kubaho ku buryo twabyita dutyo nkuko umukuru wa RIB rero yabivuze yashoje agira inama poro yingo zibanye nabi bakajya bazishyikiriza RIB. RIB nanone irashimira ubuyobozi bw'inzego zibanze bumaze kumva ko nta cyaha kigomba guhishirwa kandi inzego zibanze ubuyobozi bw'inzego zibanze hari bamwe bamaze kumva neza akamaro k'iyi raporo y'ingo zibanye nabi bakaba bazikora bakaba bazishyikiriza urwego rwa RIB tukaba tubibashimiye. Hano umuvugizi wa RIB icyo yavugaga ni raporo z'abayobozi b'inzego zibanze ku ngo zitabanye neza ntabwo ari abayobozi gusa n'umuturanyi ubona urugo rutabanye neza ashobora gutanga amakuru kuko ntabwo ntekereza ko bijya gututumba ku buryo umuntu ajya gutegura kwica undi cyangwa kwambura undi ubuzima ari bo babiri babiziranyeho uko byagenda kose hari abandi babizi mu nshuti mu bavandimwe mu muryango se ya ngira ngo hari abandi baba babizi ijana ku rindi kiza gukorwa n'ikirero haraza kuko yageze mu nzego z'ubutabera araza gukurikiranwaho ibyaha aregwa n'abumwere azataha n'ibimuhama kandi nanone azabiryozwa nyine azabikurikiranwaho. Icyo nakifuriza abadukurikiye ni uko utagwa muri aya moshya ni uko utagwa muri ibi nakita donc kumva nyine wari ugiye kwica umuntu bwabyo ngiti cyashe noneho renga icyo cyashe cyo kugira ngo utegure kwica umuntu noneho hari n'ababikora ukica uwo mwashakanye umuntu mwabyaranye kambura ubuzima umuntu mwabyaranye rwose ndanje ariko byose biva kuki nk'uko yagiye abigarukaho ya uyu nguyu Azaria ashinja umugore we kumuca inyuma mwabantu umwe ikibazo cy'ingo kirarembeje abantu none nimba uri umugabo usize umugore mu nzu ntabwo ndashaka ntaza kubivuga ntyo kantera amabuye cyangwa kumva ngo sakira irego uri umugabo usize umugore mu nzu ubundi harya ubwo urukumva uwo mugore ntakwica ntashingira afite ntabwo uri kumutera umutima mubi ukundanye n'umuntu murakundanye murabanye ugiye kumusambaniraho ngo se uwo muntu mwita iki ubundi mu by'ukuri nawe uri umudamu ufite umugore umugabo umusize mu nzu
ugiye kumusambaniraho. Icyo ni ikindi kibazo gikomeye. Hari ibindi nagiye mbona abantu bagarukaho, nacyo kizaba ikindi kiganiro ubwacyo. Ndi gushaka kuzategura ikiganiro, numvaga nzagikora n'umuvugizi wa RIB, namusabye appointment. Abandi bikunda tuzagikorana, abagabo bari kuvuga ko uburenga cyangwa se uburinganire bwaje bo bakagubwa nabi. Donc nyine bakagubwa nabi ngo nta mugore ugitegekeka, aho unyuze hose ari ukubwira ngo mu Rwanda hari amahoro, ngo ariko ikibura ni kimwe. Sasomaza ni iki ngo ni uburenganzira bw'umugabo. Akagaragaza nyine ko uburenganzira babwambuye, bakagaragaza ko uwo uhahohotewe ntaho avugira. Ibyo byose nyine bakomba kubireba mu nzego z'ibanze, bakareba ibibazo byiri mu ngo, bakareba nyine bahereye mu muzi nyirabayazana bakabimuryoza, cyangwa se nanone nk'uko nabivuze nta buzima bwe bushingiye ku muntu. Wavutse wenyine uzapfa wenyine, nubwo mwakundana kajana nujya mumva azaba ari ya wenyine, n'abantu babiri bazajyana mu mva imwe. N'impanga ebyiri zavutse zatwiswe mu ndimwe amezi icyenda, iyo zipfuye buri yose n'imva imwe n'indi imwe, kandi ntizivukira amasaha amwe, ntabwo bishoboka. Rero ntihazagire umuntu uzajya ushingiraho ubuzima undi ku buryo aguhonyanga, agutocaringa, agukorera biriya n'ibyaha n'ibyaha biyongobeza umubiri cyangwa se n'ubugingo, se n'inyongobeza bugingo. Umuntu agahora gutoteza, birangira nawe ubwawe wihebye ku buryo ushobora no kwiyahura cyangwa kwiyaka ubuzima. Mbo reka mbashimire rero, ariko nanone mbabwira cyangwa se mbashishikariza gukurikiza inama ziba zatanzwe n'abayobozi, by'umwihariko kuri no kesi. Mwumve ino somo cyane ryatanzwe n'umuvugizi wa RIB. Inzego z'ibanze mwebwe babisabye, mu gihe mubona hari ahatameze neza ni mu reporting abo bantu, niba bo ubwabo, kuko hari nk'abantu njye ni nk'urugero, hari nk'ahantu ntuye abantu barasakuje, abantu baradutabaza ngo umugabo ari gukubita umugore, turagenda njya kureba umudugudu ndamubwira. Tugezeyo umudamu aratubwira ati reka da reka reka ngo umugabo ntago ngo yankubise ngo twari turi kuganira, muganira mufite induru. Rero ugasanga nyine hari uwo muntu umugabo ahora gukubita akagira uti n'ubuhamya tugenda dukora, umuntu akakubwira ngo umugabo yarankubitaga ntwite nka bastinga. Donc ndi kavamo mukabana mukabyana umwana wa mbere, uwa kabiri akamukubita agapfa, urukumbu wa gatatu mukamubya, uwa kane akagukubita iga ugapfa, uri aho ngaho gutyo gusa. Ubu nabwo ntago nabwita ubutwari, ntago ari ubwo ntago ari ubutwari. Ushobora kubikora wenda uzi ko ari ubutwari, ariko ntago ari bwo. Nimba yishe umuntu ukaba utamuripotinze, urumufatanyacyaha baje gukurikirana ubuzima bw'umuziranenge bavushijwe ubuzima, ngira ngo nawe wabigenderamo. Ntago bajyana umugabo gusa ngo bagusige, kereka wabivuze, ariko bamenya ari amakuru bahawe, utabivuze bakwita umufatanyacyaha. Ndabashimiye rero abadukurikiye n'abadukunda, by'umwihariko reka nshimire abantu mwambayeye inshuti z'akadasohoka kabisa, abakurikira Baraka TV umunsi ku munsi. Ndabashimira cyane, reka mbasabe gukora subscribe nimba mwumva nta kibazo rwose, kore subscribe. Nimba mwumva nta n'ikibazo wubatse ufite umuryango, ukurikize izi nama zatanzwe na RIB, kuko nk'ibyo nari mvuzemo nanambitsemo, amakimbirane mu muryango ashingiye ku bintu byinshi bitandukanye, ariko kimwe nabonye gikuru kurusha ibindi ni ugucana inyuma kw'abashakanye. Bo simvuze ko byashira, ariko nibura nibigabanuke. Ntabwo mvuze ko byashira pe, ariko nibigabanuke, kandi birashoboka byanashira. Sinzi agaciro wihesheje n'ujya guca inyuma umugabo wawe, sinzi agaciro uhesheje umugabo wawe n'ujya kumuca inyuma, nawe naguca inyuma sinzi agaciro aguhesheje, sinzi nako yihesheje. Ntabwo nyine mbikurura ngo njye ku cyanjye giti, ntabwo mbikurura ngo ndakubwira abantu bakavuga ngo ni ubwana burabura ngo nzabikora ntazi uko mbikoze, ariko nkeka ko biriya ni ibintu umuntu ategura. Ntabwo ari ibintu biza gutyo gusa, ntabwo ubusambanyi buza bugutunguye, urabutegura. Ahubwo nimba iyo ngeso irimo
ushaka uburyo nyine usenga Imana ubwiye nyagasani uti mana mana tsindira no mubi naho umuntu uvuga ko wenda bimugwirira ntago usambanye bugwirira umuntu ntago icyaha kigwirira umuntu sibyo icyaha ni ibintu zitegura ushobora gukora ibyo wakoraga utabyita ikibi ariko nkeka ko mu myaka abadukurikira bari kutwumva bafite nta muntu wakora nk'ibintu bitatu ngiye kuvuga arimo ubusambanyi akenshi burategurwa ubwo ndi kuvuga bya bintu bisenye ngo kwica umuntu aho hari igihe nabwo abantu barwanira mu kabaro yakubita undi icupa akabarapfuye atabiteguwe ariko nibura 98% ku ijana biba byateguwe yes murakoze rero Imana ikomeze ibarwanirire ibatsindire uwo mubi icyo mwamenya satani yanga ingo satani yanga abantu bakundana ariko icyo kumutsindisha ni isengesho senga ganire n'umudamu umudamu gandukira umugabo umugabo nawe ikunda umugore ibyo byose bizashira murakoze cyane Imana nk'umugisha nkuko nababwiye mwumva muryohewe cyangwa se mwiziwe mushobora gukora subscribe nta kibazo cyane murakoze Imana ibahe umugisha tariki ya gatandatu mutarama uyu mwaka RIB yafunze umugabo witwa Nshimiyumukiza Azaria w'imyaka 40 akurikiranyweho ibyaha bitandatu bikurikira gucura umugambi wo gukora icyaha cyo kwica guhoza ku nkeke bashyingiranywe gukoresha umutungo w'urugo mu buryo bw'uburiganya gukoresha ibikangisho guhohotera uwacitse ku icumu rya Jenoside gutangaza amakuru y'ibihuha ibi byaha uko ari bitandatu arakekwa kuba yarabikoze mu bihe bitandukanye abikorera umugore we iperereza ry'ibanze rigaragaza ko intandaro yo kumuhoza ku nkeke no kugera aho acura umugambi wo kumwica bishingiye ku makimbirane ari hagati ya bombi yaramaze igihe kirekire Nshimiyumukiza Azaria akaba yarifashishaga ndetse n'imbuga nkoranyambaga harimo za YouTube nka bumwe mu buryo yakoreshaga ashyira ku nkeke umugore we ibi byose bikaba byarabereye mu karere ka Nyarugenge umurenge wa Kigali akagari ka Nyabugogo umudugudu wa Gatare uwafashwe afungiye kuri station ya Nyamirambo mu giperereza rikomeje kugira ngo hakorwe dosiye ishyikirizwe ubushinjacyaha mu bihano ashobora guhabwa ibi byaha uko ari bitandatu bihanwa n'ibihano bitandukanye igihano gikuru muri byo ni igifungo cya burundu igito muri byo ni umwaka umwe w'igifungo ubutumwa rero RIB itanga RIB irasaba abantu kugira ubworoherane hagati y'abashakanye bo rero biba bigomba kuba akarusho kugira ubworoherane no gukemura amakimbirane mu buryo bw'ubwumvikane akaba ari cyo RIB ibasaba ariko nanone igihe cyose umwe mu bashakanye abona ko ayo makimbirane adakemuka ni byiza kwegera RIB kuri station ya RIB imwegereye kugira ngo amategeko akurikizwe ndetse hirindwe kuba havamo ibindi byaha biremereye ikindi kandi tukaba dusaba ubuyobozi bw'inzego zibanze kujya bakora raporo y'ingo zibanye nabi bakajya bazishyikiriza RIB RIB nanone irashimira ubuyobozi bw'inzego zibanze bumaze kumva ko nta cyaha kigomba guhishirwa kandi inzego zibanze ubuyobozi bw'inzego zibanze hari bamwe bamaze kumva neza akamaro k'iyi raporo raporo y'ingo zibanye nabi bakaba bazikora bakaba bazishyikiriza urwego rwari tukaba tubashimiye tukaba dusaba n'ubuyobozi bw'inzego zibanze butaragera kuri uwo muco kujya bakora raporo ko bajya bayikora kuko iyi raporo ni bimwe mu bintu ni bimwe mu bimenyetso byifashishwa igihe habaye ibibazo nk'ibi ngibi habaye ibirego nk'ibi ngibi nk'ibyo guhoza ku nkeke hagati y'abashakanye murakoze